Thank you.
senza me ndiye ari kwindire ari waje barabise ya meza mu mutima waje sanga ndabye ndabire heza bona ndaje mu tacha imanishi kandi nanje nzashima bose batashe turishimye bene da turishimye mwabaze turishimye mwaramama ولكن يجب ان يكون هناك
mugomba kubana barashima ko yabonye akazi ubuce umwana bagati jewe sinemera ariko hari ikimenyetso kimwe hegereje ko zabona hemera ko runaka yabonye akazi ubuce ahembera y'amasaha akazi kaba ari kenshi n'abakozi ba leta aramuhamagara ngo ashaka ko babonana ndo mu masaha basanzwe babonana ari umushomeri umwe ati simbonera atoya yenda gushaka byihuta ngo tubonane araze aramukubise ngo wasubire kumuhamagara ngo ati ndi mu kazi aya masaha si ubukinyagangwa arakubara ngo ati imana ishimwe kuri mu kazi wawe niyo ashimira ko ati nahamagaye umwaka ejo bundi arambwira ngo ari mu kazi ndamwenyuye ubutumwa ndarambwira ngo ari mu kazi ndashima imana uyu munsi kuko noneho ngiye kuja hanze nsize ndabaramiye ari mu n'ubundi ni inshuti zaba abantu mwese muri aho ariko hari umwihariko nk'uko wowe wicaye utegereje buri muri munsi uzaza utanga amashimwe nje nkawutanga ayatanga muri uyu mubare muke wa nonda ndashima imana ko ndabayaje tukazasezerana nawe kaja hanze gusize ahangaha bizanezeza ko kaza bari mu ngo rwe ariko kandi bizanezeza ko nsize inshuti yanje itari ku mugozi icyo kwenda ndagishima imana ndabaye bose amasengesho yanjye aba make ariko nazamuka hariya sinzi andira n'ubu bandi ejo barabize ishapu ryanjye cyangwa kubera ko ndakubiye amakeka mu bibaye ibireka ndi naje ngana niyo nzobora dukeya ntabwo hari uko babonye ariko ni ukuri zari bigejeje cyane ndabona narasibura bunze abana babunze ndabanye rero muze kumumenya ushima aha ngaha bakeya kandi bazaje mu rugo muze kumumenya naje no kuko iyi minsi ibindi ngaha isigaranye aha ngaha naje mbese Haleluya! Uyu munsi ni uw'amashimwe. Ntitwabona uko twavuga umwanya ni muto kuko duhaye bahaye batuvuga. Ariko turishimye. Turanezerewe mu mitima yacu kuko uyu munsi Imana yaduhaye. Kugira ngo twishimane nishimye sinjaje ngira ko ishimye turishimye twese ukuntu tungana kuki abanyamurenge bose barishimye ntabwo ari umwe wishimye ni abanyamurenge bose bishimye imana yagize neza imana yaduteye iteka imana yakoze imana yaduteye turenga abantu umwe twararize twasenze imana turavuga ngo wamana ibi bintu bigenze gute njyewe ntabwo ntuye muri ibi imba mu rwanda ariko njyaga nta ngo ndebe musanze ndavuga ngo nzasura kandi nyinjire nk'ahandi turavugana na mama we ariko kubera yuko imana ari imana imana itazikiranirwa imana itazayitiranya uyu munsi yatugiriye neza haleluya imana yurusha gusenga kose imana yarakoze aho wari uri imana yabanye nawe mu butayu wari urimo ntiwabonye amazi yo kunywa ntiwagize gute ntiwagize gute ariko yarahabaye iyo mbizi ikoze isoni nicyo bituma dufite amashimwe nubwo itazikoze isoni imana yakurindiye hahandi turayishima tuzahora twishimye imana yarakoze yarakoze ku bw'icyubahiro cyayo yarakoze abantu bose basenze umuntu wese wabwiye imana ayibatawe imana ibaha umugisha imana ibaha umugisha ntacyo twavuga izo twavuga ni byinshi ariko umwanya ari muto imana ntihabwe icyubahiro niyo mugabo mu ngoma irakubwiriye amashimwe menshi mu mitima yacu nshimiye madamu wiwe yaramusuye turaganira twaricaye igicukuku yarahagaze ariko muhezi icyizere ndamubwira ngo mama we ihangane hari imana itazi ko zisora ubwo twicaye hano tuzongera tugaruka twicare dufite amashimwe nk'uko umutware wawe yaje
none ndagushimiye shimira abana bawe mwarihanganye mwarasenze mubwira imana ubwira imana ikibazo imana zisubiza ikibazo imana ateza ibitiranye imana ateza ikora nk'umuntu imana zikora nk'imana ndagushimiye shimiye umuryango wanyu mwese wabanye nawe muri urugendo rurerure iminsi yabaye hariya mwese murayizi si mikeya yo kubaho utavugana n'umuntu utazi utazi ahari utazi uko bimeze utazi nimba bwateye utazi nimba bwake nimba bwishe ariko imana irakomeza ibana nawe imana iguha umugisha n'umuryango wawe imana iguha umugisha aho wari uri imana irumva irahakura none ikaba yakugejeje hano mwabantu mwe mwababyeyi mwe ndabashimiye mwebwe mwese mwitanze mukagera hariya mugasiga umwanya wanyu mugasiga ibyanyu mwari gukora ariko mukaza gushengerera umwana wanje imana ibahumurize.